nabuja yankubise urushyi ndatekereza ankubita urushyi ngo toto nguzi kinda yanjye ucisha ngimbi kuruta nabaye mu rugo ndutwa n'imbwa kandi yarandutaga koko yarafite ijambo ribiti ryanjye nari ntegetswe kurya ari uko yahaze ufite yarandutaga yarakurutaga cyane ariko rero nta nizeye gukora nkajya ndara ku muhanda byo ndabyibutse rwose saa 10 nkabangeze mu nzu nanze kuza ngo data tumva ko nje mu ijoro nkahenga ngo gakinguye n'ubundi kinaburaga mitwe ntekateka akagira ngo nari mpari ngira ubuzima bubishye ubuzima burambangamira abarimu bakajya bancaho mfite intamba igipira kirekire n'umusatsi warare bakababara ngo kwize ngo ukuntu waruzi ubwenge koko ariko mbura imbaraga isibazo ubuzima burambona ubu ngubu natangiye gufungwa ukiri muto ku myaka nka 16-17 yego wari ukiri muto pe hari gihe twasinziraga ku muhanda abasirikare bagiye muri siporo mu gitondo bakaza kudukurita tugakangurwa n'inkoni bagukubita ubyuka wiruka ubwo twabaga twaraye twiba ibintu mu mujyi byumba yarahukanye ahe ku mwana yabyaye nanjye nkuri ivarisi aho wakoraga aho nakoraga we yarahukanye ahe ku mwana uwe yabyaye kari ivarisi yanyitaga toto ati toto ati ntwaza ndikorere singe ndi kumwe n'amabuje sinzo tugiye bwese burahukana tugi wabo nawe arakwahukana aranyahukanana pa turashe gucyura araducyura twese umunsi umwe imbwita ijya kumusanganira buri ari ibikoko mu bintu zitondera ibikoko za byose bifite ubwenge Imana abahe cyangwa bifite umuntu cyereka nyirabuja ko gishonje mabuja ati toto ntikarama timbwa yariye ntiyariye kandi mbiri kumwereka amayeri ikasama ikamwikwa ikayura nabuja yankubise urushyi ndatekereza ankubita urushyi ngo toto nguzi kinda yanjye ucisha ngimbi yatashoboza nami nkomeza Yesu ndinda guhindurwa n'ibihe. Turabasuhuje mwese aho muherereye mukomeze kugira amahoro y'Imana. Uyu ni wa mwanya mwiza tujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Nge uri nyuma ya mikoro nitwe Manuel Nshimiyimana, ariko kuri screen zanyu mubona no witwa Ziraziritse cyangwa se Kwizera Valence, akaba ari we n'ubundi tugiye kuba turi kuganira nawe. Hanyuma rero muri uyu mwanya reka mbanze mwakire, ndakwakiriye, reka nkubaze n'amakuru yawe kubera ko twatumaze iminsi tutarimo kubonana. Umeze ute muri uyu mwanya? Yebawe ndagushimiye, ndakwikirije, ndakuramukije n'abadukurikiye mwese Imana bahumugisha. Ndaho meze neza, narakubwiye ngo jewe no mu byago nzaririmba ndamahoro. Ntago nzabwira ngo ndahumeka gake ngo ndaho ngo insigane ngo urebeye inyuma wapi. Ndaho ibyambaho byose naho ndiho naho napfa nziko nkundwa n'Uwiteka Yesu mpibyo nkena byose ndamahoro. Ndashima Imana irampagarikiye mu byiza ibyo nkora byo byose mwisi, kuko niyibisimburanya niyisimburanya ibihe. Iminsi nagize ibituma nongera kugendera mu mbago ndayigendesha nta kibazo, kandi ndaho ndakubye sibyo biri imbere ndakomeye. Urakoze cyane muvandimwe, turaganira mwanya muto rero nkuko tubiganira. Maze gusoma uyu murongo turongo dutatora mu ijambo ry'Imana, kuko niryo ngenderaho niryo byose ntacyo navuga ntasomye. Yego. Mu rwandiko rwa mbere Paulo n'ikiye Timoteyo igice cya mbere murongo wa 12. Yego. Matega amatwi witonze ibyo ndavuga nahangaha birabona. Ndakumva cyane. Ndavuga ibintu byahangaha gusa. Haravuga ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa, akano ko kwizerwa uze kukambaza nkagarure akangabira umurimo we. Yamaze gutekereza ko ndi uwo kwizerwa. Yego. Angabira umurimo we. Ibi ni Paulo wabivugaga. Yego. Nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, yavuze utuntu dutatu: umutukanyi, urenganya, umunyarugomo. Ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Kandi ubuntu bw'Imana bwarushaho kunsagirizwa bufatanije no kwizera n'urukundo rubonwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni njye w'imbere. Ahandi ndasoma Paulo yavuze ko ari we w'imbere. Mara Paulo atari yaboneka abanyabyaha bari bahari mbere ye, bakoze ibyaha na nyuma ye, ariko yavuze ngo niwe w'imbere. Jewe rero ikigutangaza rero, jewe Kwizera Valence uyubona mvuka mu ntara y'Amajyaruguru. Abo tuvukana na mama aracyariho. Abahamya b'ubuhamya bwanjye barahari. Abanshoreye imfunzwe, abankubise nibye, abagize ute barahari. Nge ntago ndavuga ngo navuye ibase y'amaraso kandi ntayo umuntu agira mu mubiri, ahubwo si nibyo ndadondagura nta nicyo bimaze. Yego. Ahubwo ndashimira Kristo umwami wacu. Amen. Haleluya. Siko twasomye? No, amen ndayivuze. Imana ihabwa icyubahiro bamwe gukunda. Imana tuyivuge.
Imana ishimwe. Ndashimira Kristo umwami wacu wambashishije niko twasomye kuko yatekereje ko ndo kwizerwa akangabira umurimo we. Bana bw'icyubahiro yatekereje. Nasomye Bibiliya y'Ikirundi sanga avuga ngo yiyumviriye. Ndavuga ngo nta wamubwiye, nta nama, yatekereje ko nabo kwizerwa. Uzi impamvu umurongo ngukunda nuko nigize kubaho nta unyizera. Okay. Kandi pe nanjye siniyizeraga. Nigize kugira imyaka kuva ku myaka yanjye 14 muri uko mbona rwose atari gukabya inkuru. Ibintu nabonye, ibyo naciyemo, ibyonze nk'iby'imyaka 200 kandi ntayo maze mvutse. Ariko Paulo yaravuze ngo nubwo yabanje kuba ngo umutukanyi, ni ikintu gikomeye ko Paulo yaratukanaga. Yarabyivugiye. Amategeko ko Paulo uyunguyu yari yarize. Paulo binomva ngo kanaka yafatiwe hanaha byemewe, hari mu zifata umuntu hanaha. Paulo yemewe gufatira umuntu aho bahuriye. Yarafite uburenganzira ku isi hose. Ku gihe cye yara abaroma bari bakoronje isi, kandi afite ubwenegihugu bw'Uburoma n'ubw'Ubugereki n'ubw'Ubuyuda, kandi Roma n'Ubugereki byafite puissance mondiale. Yarafite ubwenegihugu bw'Ubugereki n'ubw'Uburoma n'ubw'Ubuyuda. Afite yemereye kwa leta umuntu au niveau mondial aho bahuriye wakadekarati kanaka yafashwe. Yari afite ubwenegihugu butatu. Ubugiriki, Uburoma, Ubuyuda. Urumva ko yari akaze cyane. Yarize. Aho ko yarize amategeko ya munyamategeko n'ubundi. Gusa ikintu kuko yagiraga ibiro bike kugira ngo umuntu unanutse cyane. 47 simbyuka neza, arano byegero byose mbifite ko sinaharebye. Paulo ni ikintu gikomeye kumva ko umuntu ufite ako gaciro, ufite umushahara au niveau mondial, ufite uburenganzira adaterita, ariko agatukana. Ngo yaratukanye. Ngo agira n'urugomo. Aranare yirega ibyaha bitatu hano. Yari umutukanyi, akanarenga akagira n'urugomo. Ariko avuga ngo nubwo nabikoze mu bujiji, umva umuntu uhembwa n'isi ariko afite ubujiji. Ko nanjye kwizera nagira ubujiji rero narabugize mu gihe cyanjye. Noneho nge nta na segonderi, tubona wa kaminuza agize ubujiji, umuntu wize dogitera kaminuza akagira ubujiji, agatinyuka gatukana. Rero sinzi ko ndi bugutangirire akantu ku kandi ngo bigende neza, ariko kimwe cyo rekavuga iki kintu. Ngewe ndi umwana kuva ku myaka 14. Kwiga byarananiye. Kamperaho ngaho basa. Hera ngo nta kibazo. Kamperaho kuri 12. 14. Ubuzima burambihira. Kwiga nabaku wa mbere n'uwa kabiri mu ishuri. Hari umwarimu wanyigishije ukiriho. Wanyishe mu wa 4 aracyariho. Tubyuma mu gihe hari hafi y'umurenge wa Byumba n'ubarahari. Ngo wabaga wakangahe? Uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. None kuki wabaga uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu wari umuhanga mu ishuri ukaba utarakomeje ukavuga ngo na segonderi ufite? Ubujiji bwatumye butwikira ubwo bwenge n'ubwo bumenyi. Paulo avuga ngo yabikoze mu bujiji atarizera. Cyavata ariko narababariwe. Nyine hari ukuntu uterwa n'ubujiji ugatwikira ubuhanga n'ubumenyi wari ufite ukumvira ubujiji. Uko navuye mu ishuri namva, ariko kubera buriya kintu cyitwa ubukene. Ese ko bavuga ko umuntu winjije ari umuntu ubutarize ngo ajijuke, kandi wowe ukaba warigaga ndetse ugira n'umwanya mwiza. Uribuka ko ngira indirimbo ivuga ngo hari abaswa bize n'impumyi zireba? Ndabyibuka twari nabiganiriye. Urabyibuka? Sinasobanuye abaswa bize, ariko byaterwaga n'ibyo bakoraga. None nanjye nakoze iby'ubuswa nyine kandi narize cyane. Ni ibiki rero ibyo ngibyo? Buriya hari ibintu nzi biri mu maraso. Ubu nzi inzara kwizera uyibona. Nzi inzara. Urayizi ariko twese turayizi. Zero mutazi. Ufite yuzi. Burazigira amabara. Wenda uzi y'ubururu, wenda uzi y'umutuku, wenda uzi y'icyatsi. Nazihaye amabara ngewe. Akinzara zigira amabara zite? Imbaraga zazo kwa kankoresha ibyo oya kankare koresha ibyo biragucana. Imbaraga za umva none se uwariye duce cyane ntahage akumva ntacyo ashyize mu nda. N'uwatubuze bashonje kimwe. Oya ni amabara ariko ubwo rero inzara ziba mu giciro. Uwamaze gatata atariye. Ubwo tuvuge ko inzara zigira mwe ibyiciro nibyo ni amabara. Uwamaze iminsi 3 nta kintu kigiye mu nda yabibuze. N'uwabibuze umunsi umwe akabibona. Inzara bayize kimwe. Oya yahise nibyo nakubwiye rero. Okay. Inzara nabaye mu bukene nibwo bwatumva mu ishuri. Mu ishuri ndivamo nzina bwa bwenge mbo wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. N'abarimu barababara bakajya bansanga mu mujyi hari ibyo mu mujyi mu 1986. Umuntu wese wari mu mujyi 1986. Umujyi w'Igicumbi hari mu mujyi hariya. Aranze. Yego. Wahize hariya? Yego. Hariya mu mujyi hariya arakora pape. Warahize. Pape iza itangira ndabizi. Ishingwa itangira ndayizi itangira. Okay. Nararebaga. Umwaka 1986 abanzi mu mujyi. None icyo gihe nkarangwa n'ibintu bibiri. Iyo ntabaga mfite akazi ko mu rugo.
kuko natangiye akazi ko muri uwo mwaka mu 1986 nkora ku Ruyaga hera mu mujyi 1986 nibwo natangiye akazi ko mu rugo. Yego. Nkorera umudamu witwa Mutesi n'umugabo we Celestine n'ubu bariho batuye ku Gisenyi. Okay. Bampima amafaranga 300 ku kwezi. Wayumvise? Ariko icyo gihe yari menshi nanone. Narize ngugiye kuyapima. Abantu batumva mu 300. Narize ngugiye kuyapima. Amafaranga yo muri za 800. None sigo sinari mvuye mu ishuri. Minerval ari 100 mu mwaka. Ko nakora amafaranga y'imyaka 3 Minerval y'imyaka 3. Minerval ari 100 mu mwaka. Ifaranga rimwe ryaguraga nk'imineke 5 y'akamaro. 5 guki 5 ware agaseri gato kutuniki duto cyane. Bashobora kukabona. Bari byo kabisa. Ku ifaranga ryaguraga n'igikoresho, ryaguraga igikwasi. Cyaguraga urushinge cyangwa agaceri kabiri kabaga gafite kutuntu tumeze mu by'imihiro hejuru. Kari gakomeye. Kari gakomeye cyane. Nakoraga amafaranga 300 ku kwezi. Nkoraho ku Ruyaga. Utekereza akantu ngiye kukubwira mu buhamya ngira, ndashimira Kristo umwami wacu. Nari umwana buryo mudamu yajyaga ibagiraga nk'ingorane hari cyabaye akahukana, umunsi yahukanye nanjye aranyahukanana n'umwana heka nanjye nkora ivarisi turahukana. Umudamu wawe se? Oya wanje kava wangiza nifite umudamu nakora akazi ko vuga mabuje nyine ko ari umwana. Mabuje. Okay nyuko buje. Yarahukanye. Ahe ku mwana. Yabyaye nanjye nkora ivarisi. Aho wakoraga? Aho nakoraga. We yarahukanye ahe ku mwana uwe yabyaye kari ivarisi. Yahitaga toto ati toto ati ntwaza ndikorere singe ndi kumwe n'amabuje sinzo tugiye. Bwese burahukana. Tugi wabo. Nawe arakwahukana. Aranyahukanana. Pa turashe gucyura araducyura twese. Ibyo bintu byayo biratagaje gabe. Ndashimira Kristo umwami wacu. Yarabeza ko wakuguze koko. Oya kuko njye nari umwana icyo nafaga kwari ukubona ibiryo bangaburira nkumva ndahembwa ku kwezi. Ati ndahukanye naho tugiye. Ntabwo nanzi ko yahukanye. Namenye tugeze iwabo. Yego. Umugabo nyuma aje gucyura araducyura twize. Ngaho gaho. Ari atari kabisa. Yego. Ndi gushimira Kristo umwami wacu. Nushaka ndike yatitse nushaka ngo arashimira Imana imbazi yamugire. Si ibyo wandika ndike ibyo ariko ibi turi kuvuga nzajya irishimwe nzandishima uko dufite umwanya. So tuvuga tuvuga akantu gatoya. Okay, dukomeze nta kibazo. Akazi iyo nabaga ntafite akazi rero. Nabaga ndi ibyo bitaga ikirara, icyo byari ibirara. Amasarigoma ngamakarita buri ijambo mayibo bujye witonda. Ijambo mayibo ryazanywe na politiki abantu benshi ntabwo babizi buriya. Ntabyo bazi nyine. Ijambo mayibo rivugwa mu Rwanda ryavuzwe mu Rwanda amaze gushyirwa amashyaka menshi bitangirwa n'abanyamashyaka babicyurana babyitana. Hari na radio ntibuka ariko ngura ni radio Rwanda ko radio yari imwe gusa mu Rwanda. Bigeze babazanya ngo ariko ngo mayibo ni iki? Aramubwira ngo mayibo ngo nabana ngo bawo ku muhanda ngo bakaba mu myanda. Icyo gihe bangwaga essence kunywa kore byari bitaraza. Kuko essence nanjye narayinyweye. Okay. Mu gibyumbi ibintu bitaga ikivivi akajyana akayiponje kuri ntuza kuri pompe twamuha 5 mu pompiste agatonyangirizamo umuha 5 agatonyangirizamo kake kasigara mu mupira tugadukubana ukarugukuba n'ubundi muri gapira ka kuri karibirateri agapira gatoya ko nuza ko kuri moteri kuri pompe kuri station ya essence. Okay. Twe twajyanaga cya iponje kiri waciye kuri moto. Yego kuri moto iponje pompiste ukamuha 5 akagutonyangizamo kurisha pompe nyine muri iki kibazo. Ubona ko bano bantu uyu munsi banywa tineri mu macupa nakore byari mu macupa. Bitangira rero abana nk'abariya twanywaga essence. Ibyakore byaje nyuma. Okay. Bigenda bihinduka bamenye ibindi satana babwira ibindi. Icyo kiye cyacu niko twabigenzaga. Nawe ro kwari ugukura ntabwo wakamuraga ngo uyinywe wakuraga umwuka. Bura nayo irasindisha essence. Essence irasindisha ugasara kada yewe umwuka. None se ko ari umwuka yarugigera mu nda. None se tineri ko batayinywa batubwenge gute? Ahubwo nabonye bayishoreza. Tineri yinyweye wapfa. Bashyira ku zuru gutya agashora. Bakurura umwuka. Tineri buriya yo n'igitonyanga cyayo kirapfumura wapfa bita birangira. Tineri yica vuba. Nakore ntibayinywaga ko ari gukurura umwuka. Bira ni satani izana yo mayeri. Na essence ntabwo mwayinywaga ntabwo twanywaga. Wagiye warakurura. Meze nk'inukirizo no gukurura umwuka. Naraye mu biti ibyumba ara ku muhanda hafi y'amashuri y'abaporoso abaga ibiti mu dushyamba ku Gisuna byatsi by'inka. Aho hantu se wari waravuye aho wakoraga? Iyo nabaga ntafite akazi hari gihe nakoraga mu rugo wenda bakanyirukana cyangwa nkaharambirwa nkahava cyangwa ngakungura uburara gusa cyangwa ukanadomoka ariko bavuga utingiye ku muhanda ugatucomoka. Oya kudomoka gusa nagira ngo mparari ariko rero nta nizeye gukora nkajya ndara ku muhanda byo ndabyibutse rwose. Saa 11 nkabangeze mu nzu nanze kuza ngo data tumva ko nje mu ijoro nkahenga ho gakinguye n'ubundi kinaburaga mitwe ntekateka akagira ngo nari mpari. Ngira ubuzima bubishye. Ubuzima burambangamira abarimu bakajya bancaho mfite intamba igipira kirekire n'umusatsi warare bakababara ngo kwize ngo ukuntu baruzi ubwenge koko ariko mbura imbaraga
isubazuma ubuzima burambona ubu ngubu natangiye gufungwa ukiri muto ku myaka nka 16 7. Yego wari ukiri muto pe. Ubwo mu kasho ka komine Kibari abapolisi bakiriho banzi arabagiye bankubita we ubu narakubiswe mu bantu bazi inkoni bakubiswe twese gukubitwa n'isoko ryose uvuze isoko ryose wabukabije inkuru kuko ryose ntiryaguhuriraho ariko wabonye umwanya wese wabonye uburyo kuko kera bakubitaga umujura agapfa warakera burya n'umurambo bakawusiga barakubitaga uciyeho wese ubonye agakubita uwunyuze oya umva buno uyu munsi mukubise umujura agapfa babashaka mwese cyane babafunga ubu ntabwo byemewe. Icyo gihe bakubitaga umujura agapfa abaturage bakigera umurambo ugasigaraho bakazashaka nk'abantu bafunzwe komini kajya kuwuhamba bikarangiriraho ababyeyi bakamenya ngo yaribye baramukubita arapfa sans PV nta kintu cyakurikiragaho. Situation yabaye mu gihugu cyacu byabayeho kandi icyo gihe narakubiswe ndashimira Imana itaratumye mpfa. Yego ihabwa icyubahiro yarizi ko nzandi kuvuga ibi ngibi hamwe natamba ngo ndashimira Kristo umwami wacu natitira rivuga ngo Paulo ashimira imbabazi Imana amugiriye ngiro bani kwizera ashimira imbabazi Imana amugiriye ngo ijambo ryo kwizerwa ko Kristo yazanye minsi no gupfira abanyabyaha kandi ngo muri bo ni njye w'imbere ndigishije ndabwirije ndahanuye ariko mbahana ubuhamya. Ubuzima gufungwa mu kasho ka komine Kibari kugufungana n'igiti gutya cyo mu kasho akasho wagari ibiti gusa ipingu gutya kugira ngo bashe nko kwihagarika bakarishyira ku giti nawe cyangwa muri babiri cyangwa urushene turabana nka batandatu twese ipingu buryo umwana umwe atagenda uko ubuzima ndabuzi. Kandi hari ibintu bese genda ni bwari gihe twapandaga nk'imodoka turabana ubu ndabyuka ngo marira agiye kuza nize gupanda imodoka mva mu mujyi byumba ngira mu Miyove ngeze mu Miyove ubwo warayipanze se uburuko umanuka nashakaga n'icyo nakuramo hakibura sanga birahambiriye cyane birakomera uko bigenza noneho mpandura ngeze mu Miyove kuva mu Miyove ko byumba n'amaguru Manuel atari Imana irinda umuntu nubwo nari mubi ariko hari Imana yandindaga hari Imana yanga icyaha ariko ikakunda umunyabyaha. Ubwo kuva mu Miyove ugera ibyumba ni nko kuva i Kigali mu mujyi ujya Gitarama? Oya Gitarama ni kure cyane ariko ni nko kugera ku Kamonyi nko kugera ku Kamonyi kuva mu mujyi ugera ku Kamonyi cyangwa ukaharenga sinzi ko nagira ngo Nyabugogo wenda harimo urugendo rurerure urenga ku Kamonyi ho gato kimwe cyo harimo urugendo rurerure ndarugenda Manuel we ana we njya kugira ahantu ku muhanda ndanirwa ndaryama ndasinzira ndicura ndakomeza ngaruka mu byumba kuko iseta yacu abana yari mu mujyi rumvikana. Hari gihe twasinziraga ku muhanda abasirikare bagiye muri siporo mu gitondo bakaza kudukurita tugakangurwa n'inkoni bagukubita ubyuka wiruka ubwo twabaga twaraye twiba ibintu mu mujyi byumba. Umujyi byumba umeze nk'ufite ibice bitatu hari igice cyo kuri stade n'icyano kuri sociali hitwa Nyiragasuruba no ku Ruyaga no mu centre hagati ibice twarabigendaga tureba abibagiwe imbabura hanze gufungura mpure ku mazu twibaga n'ibintu bidafite n'umumaro nk'ibikoropesho yashaje utanagurisha tukibikirije tukabura n'ukigura hari ngo noneho twibaga mbese ikurira ibipangu hano twuriraga ibipangu ku mugabo wari umwara witwaga Muradadi wajyaga ajya amasiro mu modoka kera abantu b'ijumba baramuzi noneho tukurira tukiga imitwe y'ukuntu wajyamo uri hanze ubu mbyibuka ndi mukuru nibwo mbona icyo Imana yakoze ko twiga uko tugeramo ariko utiga ukuntu bavamo ugezemo imbere ubu ndabiteze muri bya mitwari ubwo wowe wagiyemo imbere rero urajya ufata ibintu uhereza bagenzi bawe ibyo ushoboye ukaza gushaka ibitebe biri hanze ku gipangu ni kirekire ukegeranya ibintu ngo wuririreho ariko niyo twajya mu gipangu kiriho amacupa hejuru twaba umufuka tugashyiramo itaka tukarambika kuri amacupa hejuru tukajya kugira ngo ya macupa ataducira mu biganza tukafata umufuka turashyiramo itaka wahita ugenda hameze neza. Ariko ibi ndi kwivuga nshimira Kristo umwami wacu wambashishije watekereje ko ndo kwizerwa kangabira umurimo we nubwo nabanje kumutukanya n'umunyarugomo n'urenganya n'umujura n'amanyanga ariko narababariwe kuko nabikoze mu jini harizera ubone wowe kwizera cyane rwose. Mu rugo mama ntiyaranyizeye bakonje ntibari banyizeye bizira ko baragura akantu ngo ntagatwara hari nge no mu rugo najyaga mpiba kandi turabakire mama yahingiye ibishyimbo nkibaho nk'ikiro mu rugo iwacu mukuru wanjye mfite umuyobozi mu itoro naci dikoni yize kumfata n'ibyo bishyimbo arabimfatana kandi mbyibye mu rugo ngiba mama ndashimira Kristo umwami wacu wambashishe mfite mukuru wanjye nkurikira we n'umunaci dikoni itoro ry'abangirikani n'umuyobozi mpase umukozi w'Imana yize kumfata n'ibyo bishyimbo ngibye mama nibasiye kintu ariko ngo ntabwo nari mama ntiyaranyizeye bakuru wanjye ntibari banyizeye ko umva ko niba gutura none kwiba amakayi menshi nta nicyo ndi buyakenereho umusozi ntwari unyizeye wari umeze nkaho wibiraga ingeso cyangwa
ni ingeso n'abadayimoni urebye nta nubwo byari ubukene cyane. Niba wibye ikintu kandi ntacyo kintu kumarire, ni ingeso n'abadayimoni, nta nubwo byari ubukene bukabije kuko umukene se ntagomba kwiba, ahubwo byari ingeso n'abadayimoni nyine. Aho hantu hose urimo kuvuga wagiye ujya gukura ibyo bintu by'abandi muri iki gihe bakunze kubyita ngo no kubideplasa, bagerageza kubyoroshya aho kuvuga ngo kubye bakavuga ngo no kubyimuye. Aho hantu hose wagiye unyura ugenda utwara ibintu by'abandi, nta namwe wigeze ufatirwa ngo bagire gutya baguhereza ikintu cyitwa ibiti bya nyabyo? Kandi wa mugabo nawe nkubwira ko nigeze kwiba mu isoko. Wabyo ntabwo wabivuze. Ntabwo nabivuze. Wavuze ko yego hari umunsi nafashwe nka gatatu, nakubiswe gatatu nibye, ariko umunsi umwe narakubiswe bya nyabyo rwose. Byagenze bite? Nibye amagi, akado kuzuye amagi kare wagiye kwiba ku muturanyi mu isoko nuzagera mu mujyi Gicumbi ubu ngubu hari mu mujyi bagize ubusitani bwiza, kera ni isoko ryabaga hari ari ntago ariho ryari riri, ryabaga hariya mu mujyi hagati neza. Ndeba umuturage hari akadobo gateretse munsi y'agatanda yacuzaga ibintu byinshi, uwo muntu nayibye ntago akiriho, akaba afite n'amagi munsi y'agatanda. Ndagenda Satani anyereka ko yarangaye, ko atari kureba, niko Satani kwizeza. Burya umujura acukura inzu ashora intoki mu mufuka, burya Satani abanza kumwizeza akize 100% ko ba nyir'urugo bose basinziriye ntawe ubimenya. No mu isoko uhagara mu isoko uri umujura, Satani akakwereka ko nta muntu ukureba n'umwe. Aho rero niho umunyarwanda yavuze ngo burya uwububa abonwa n'uhagaze. Naragiye nterura akadobo, ariko nene nanagiye bamfashe ngeze hirya no hari profi ya kera hafi ya Populaire ahiri ubu ngubu niho bamfashe ngeze. Ubwo wabonwe n'uwari uhagaze? N'uwari uhagaze, narububye uhagaze arambona. Nyirako yaraje yiruka n'abandi bantu babiri barafata ranza barakangura. Urumva baretse kugera aho ngaho, iyo scenario ntago nibo kuyumva neza. Wowe wagiye mu isoko bisanzwe nk'umuntu ugiye guhaha, simbizi umujura ntasiba isoko, ntacyo ugiye guhaha, ugiye kwiba, ubizi ko ugiye kwiba. Uroreho ugenda uri kugenda uranga gushakisha ndeba hari mu myenda, umuntu arimo aracuruza ariko urebye yari afite ibintu byinshi ku gatanda. Ndebye musimba harimo akadobo karimo n'ibindi bintu byatashye ku gatanda, harimo n'ibitoki n'ibindi. Ndeba akadobo kuzuye kano karekare kaba karimo amagi wenda hagati ya 50 n'ijana buri abarimo, kandi igi ryaguraga amafaranga 3 cyangwa 4. Ubwo amafaranga nakubitiwe ariko yari menshi icyo gihe. Genda reba ndamucunga, uraza urahagera uhagarara iruhande rwose. Nturuka mu kindi cyerekezo, niba hagaze gutya ku gatanda ndeba ukote atarimo kugira ngo ngende munsi y'agatanda ngaterure. Ndamucunga, mbese Satani nyizeza ko nta muntu kundeba, urimo kukuba na nyirawe yarangaye bari gucuruza. Ndagaterura koko, kandi uwambonye wese yambonye kuko yarahagaze, ariko ntiyambonye nkigafata kuko ntibamfatiyemo. Ahubwo naragateruye ndanagenda nkata mu rundi ruhande, kandi ku isoko ni rinini nanyuze mu isoko, ariko nk'umuntu ugafite nk'umuntu yaguze. Uwo ko nago wese agira ngo wowe uri nyirayo. Amfasha nagenze metero nka 70 buriya nari nsohotse mu isoko ndivuyemo gato, ngeze imbere hano hazo prof ko abambanye ngo babiri baje biru nyiramagi n'undi umwe, ubwo umwe wamuri urwara ati barakwibye. Birumvikana bangezeho baje bagukurikiye. Narabonye shaka no kwiruka, ariko akadobo mfite kandi ruguru umujura atari n'ibyawe, sinateretse hasi. Kujya utakubise hasi niyo mbikora nkiruka bari kugafata, narakagumanye babangezeho. Umugabo yaravuze sha ngo tugende nge kuguha insi, ijambo ryo yavuze nari nakana kadafatika, barankubise yangaruye kuri ka gatanda hanze. Rega niyo waba uri umuntu ufite imbaraga zifatika, igisambo ntabwo kigira imbaraga, kandi inkoni zirababaza. Buri abantu bakubita umujura bashishikaye, inkoni nimbi. Barankubise bagitangira kunkubita, narabyumvaga bakubita ibintu byinshi, buri muntu ankubitaga icyo afite. Ibivoka biboze, ibinyanya yakubitaga, ibikoni, ibitebo. Noneho byaje kugeraho sinaba nyumva, sinamenye ibiri kuba. Bagiye bazi ko napfuye n'ubundi. Aho naho narahavuye. Hanyuma waje kuhavute se abantu baraje, ubu ndimo kugira ngo ari minota 3 bana myinshi. Aho ngaho nyuma aho nahembukiye baje kumbwira ko hari umugabo witwaga Zirahabo. Wewe warahembutse gusa usanga kamubwira uko nahembutse nyine. Nahembutse nje naherutse bankubita, bigeze sinaba nyumva.
sinzi aho narindi ubwo. Yego, ngo nyine umeze nk'wagiye muri koma, nk'uwapfuye nari muri koma. Noneho umucuruzi witwa Zirahaba wacuruzaga ibintu by'amakombe n'ibicupa n'ibyuma n'ibikoresho, ngo yararebye bamaze kumwita akarambo karambaraye aho, abantu niko bambwiye nyuma ngo nko zasangaga umutima uri gutera, abonye uri gutera ngo arankurura ashyira munsi y'agatanda ke nawe atwenda umwana yacururizaga. Ntabwo yaranze. Yamana wa Yesu Kristo ni gushimira urinda abari muri izo nzira. Zirahabona ndahembutse. Ngaru yakenge nanjye gutya nkabona ndahantu munsi y'agatanda ntazi. Zirankura atemwa ndamwita baturuwa hehe, ndo w'inyande. Ngurumva umeze gute? Ntimeze nabi. Anjyana ahantu angurira igikoma, igikombe kinini cya Kigozi, yitwa Kigozi cyaguraga 5 n'umundi nacyo. Yego, ndakinywa. Nkimaze atumeze ute? Ntifite inyota cyane. Angurira umutobe nawe igikombe cyaguraga 10. Yego, icyo cya Kigozi nawo ndawunywa. Atumva umeze neza nti ati rero tahi wanyu, atufite ababyeyi ndabafite. Ati taha dore wari wibye bari bakwishe, ntuzongere kwiba. Ito Gazirahaba. Yego, nti nturakoze, ntuzongere kwiba ukundi, ntuzongere dore nka kundi wa mugore Yesu yabwiye ati ntuzongere gukora icyaha ukundi. Yego, niba nura mugore ndarabyumviye, ngeze narabyumviye. Naratashye se, natashye mu ishyamba aho twabaga babana nabo bajya kwiba utundi banzanira baranyondora. Wari utaramererwa neza arakubwiye ati taha dore ndagufashije ngo ubuvuzi bw'ibanze. Yarafashije aho kugira ngo utahe, yama ubuvuzi bw'ibanze Zirahaba. aho kugira ngo utahe wowe aho maze wabona Paulo yavuze ngo nabikoze mu bujiji ntarizera. Usubira kureba baba bamwe kwiseta mu byatsi, hano twararaga mu bwatsi bw'inka niho twasubiye. Abana ujya kwiba umuneke akanzana, ujyikire akanzana. Ubwo wari ufite imyaka ingahe? 16. Abana baranyondora, ubuzima bwe bwa essence turabukomeza. Narabirambirwaga gashaka akazi ko kandi hano nakoraga akazi ko mu rugo. Nabanaga nabo neza. Nubu hari umumama nakoreye mu bugi byumba hariya, nubu ni mama mu telefone nyene wampaye 5. Naramukoreraga nkazaharambirwa ngataha akazagaruka kuntwara mu rugo nkongera. Namukoreye nk'inshuro enye, ntahangaruka. Abana bahavukiye bose mu biganza byanjye. Ubu bose barashatse ni bakuru. Abo icyo gihe wakoraga ibyo ngibyo byo kujya kwiba ibyo bintu by'abandi, nabaga nahaze akazi ko mu rugo nakanze. Yarabimenyaga se ko wumva yageraga ngakongera akakugarura gutyo maze kuviwe ntabwo nahagarutse. Maze kuvuye sinahagarutse. Ariko arabizi mfunzwe muri gereza ibyumba, arabizi umama. Aranze sunika ingorofani y'ibiryo shiri ingurube z'abanyururu ku Kasehuma, arabizi. Noneho amahirwe yarafite n'umwana witwa Kwizera. Kuduhamagara mu rugo uvuga ngo Kwizera muto akaba ari uwo mwana we, Kwizera mukuru akaba ari nje. Yego, mwanya nubu uwo mwana muhamagara Kwizera muto nubu uyu munsi. Yari mabuje ariko nubu ni mama, no muri telefone yanditseho mama. Kandi naramukoreye kuko ntago rwose ahantu nakunze gukora mu ngo narahakoraga nkahaba neza bakashima. Nari umwana uzi kwibwiriza, ngakora imirimo yose, nkagira isuku. Ahantu nakoraga barankundaga. Hano nize gukora mpatera indabo, databuje arambwira ati wateye indabo, tera indabo jaride ariko ubu bobo bukagaruka cyakandi nyine k'ikijo nkagahaga nkigendera gusa ngafungwa. Baranze nambaye iroza, nubu nambaye iroza. Iroza urarize? Iroza si ya myenda se y'abafungwa bakera. Iriya rero bambaraga, buriya iriya yaje, ariko ngira ngo n'ubu ngubu niryo barajyakomeje. Iriya yaje nko mu 1987 n'umunani iza mu Rwanda. Mbere abanyururu bambaraga ibyenda by'ibikara. Aguzi koko bambaraga ibikaratsirira bisa n'abari bambaraga ibyenda koko byasaga we n'uri umukara mubi cyane nka Siraje. Ibyo bambara kuko biriya ari kimara kuza mu Rwanda. Nahise mfungwa mu bantu baryambaye imbere mbamo. Mu mfura ziroza mu Rwanda wazifunga. Hari abarifungiye nko mu mwaka umwe, ariko mu mwaka abantu baryambaye imbere nko muri 3 ba mbere baryambaye iroza. Nahise ndyambaramo kuko ari kimara kuza. Narafunzwe muri prison centrale. Icyo gihe wafunzwe se wongeye nanone gukora izibitega? Mfungwa noneho umwe mu kasho ka komine abapolisi bari banzi. Mbese abamutekano nuko batabaga ari benshi babaga banzi. Ubu naho baciye Kwizera wabumenya ndi gukora kwa hari na wabwiraga ati Kwizera ari gukora iwacu batazabiba, ariko sinajyaga niba ahantu nkora. Sinigeze niba ahantu nkora na rimwe. Ahantu hose wakoraga se ntabwo bigize ubura n'ikibazo nk'icyawa muvandimwe wavuze ukuntu bamurutishije isafuriya mu rugo akavuga ati nibe n'isafuriya ngo nyirabuja akamubwira ati isafuriya yangira kuruta kuko ngiye nyitekamo wowe ujye witonda? Nukuri mvuze ukuri k'umukristo.
aho hantu sindahavuga kuko hari abana babo bahari ntagira inkovu nkomeretsa. Hari n'umwana waho washatse ariko hari ahantu nabaye bafite imbwa, mabuja yarambwiye ngo toto nguzi kindi kuruta, yarabimbwiye rwose. Hatekereza yari naryaga ariko n'imbwa n'ibibwana byabanje kurya n'abana baho. None kubera imirimo myinshi nahakorobye aho hantu niho bameshesheje matora bwa mbere. Aho hambere nameshe matora. Matora urayizi kumesa matora urabizi? Nameshe matora. Ibaze matora kuyifura se matora ko nabonye ibindi badapfa kuyifura. Nameshe matora Manuel. Ndashimira Kristo umwami wacu wambashishije. Tekereje ko ndo kwizirwa kangwera umurimo we. Haleluya. Aho hantu none imirimo ikambana myinshi yambwa sinyiteho. Mabuja akabaratashye. Umunsi umwe imbwita ijya kumusanganira. Buri ari ibikoko mu bintu zitondera. Ibikoko byose bifite ubwenge Imana abahe. Cyaje bifite umuntu cyereka nyirabuja ko gishonje. Mabuja ati toto ntikarama imbwa yariye. Ntiyariye kandi mbiri kumwereka amayeri. Ikasama ikamwikwa ikayura. Mabuja yankubise urushyi. Ndatekereza. Ankubita ngo toto nguzi kinda yanjye ucisha ngimbi kuruta. Nabaye mu rugo ngutwa n'imbwa kandi yarandutaga koko. Yarifite ijambo rwiti ryanjye. Nari ntegetswe kurya ari uko yahaze. Bafite arandutaga. Yarakurutaga cyane. Nigeze kurutwa n'imbwa. Ndashimira Uwiteka wateje ko ndo kwizera. Sije ko n'uyu munsi ari imbwa ziruta abantu da. Simpazi ubwo niwe uhaziye ntaho nzi sinkanahamenye imbwa ntukaruta abantu. Babahana akazi. Ari imbwa ziruta abantu. Ubu ngo baranazishaka. Manuel imbwa ntikaruta umuntu wayerutishije umuntu wese kwisi. Ntabwo ari byo ntambwe yo kuruta umuntu yorora imbwa so imbwa barayorora harya. Wenda muri icyo gihe cyanyu ibyo wenda byo byagaragara nk'ari sakirirego ariko ubu ngubu hari imbwa zihenze ndetse abantu bashaka. Manuel ibyo umbwira ndabyumva ndanavuga ko bibaho ariko ntibikwiriye. Nta imbwa umuntu acirira imbwa nticirira umuntu. Uyirutisha umuntu wese rero nagasuzuguro nkako kose. Oya ibyo uvuga byo nibyo ntago imbwa ikwiye kuruta. Nta buryo nubwo imbwa yaguheka ukayicireka kugeza aho ugiye ariko n'imbwa uwo munsi ntabwo yakwirukanye. Ntabwo yanyirukanye. Yankubise urushyi rwiza hano mu rukiga rwacu ngo yanteye urorohe. Yankubise urushyi Manuel. Ndarwumva mitamba ari nyenyeri nubwo hari ku manywa kandi mpita njya kugaburira imbwa ku buryo bwihuse. Indi mirimo yose ndayihagarika ngaburira imbwa. Warumbajije umuvandimwe wavuze ko bamutisha isafuriya nibe nabone n'isafuriya nge naruswe n'imbwa. Urumva neza? Ntabwo yayishyize imbere ngo baraganira. Ati wasafuriya we mbwira ariko bwahesha aho nyine we ati mbwira ukuntu ure wasafuriya. Ni imiruho yamuvugishije nyine ni imiruho nese imuruta se bwaye nawe ntiyamurutaga. Nese uko avuze ngo ayitekamo akarya uyimutekeramo kuki isafuriya siniteka. Si byose yishyira ku murongo ariko ubwo yabivugaga kubera ntagasuzugusha kuba yamwirukana yikahaguma ariko nagasura amagambo yo kujyana yo gucyurira abantu nkayo yose kuko nta kintu kiruta umuntu kibaho. N'amafaranga ntaruta umuntu kuko umuntu azana amafaranga ntazana umuntu. Urumva neza? Nta kintu kiruta umuntu yubahwe uko yabasa uko yaba yerega ngo yanaremwe mu ishusho y'Imana urakabyara ari nta gisafuriya yaremwe mu ishusho cyangwa Imana igumuyaha. Umuntu ni ishusho y'Imana ni igiciro. Igihe numvise umuntu wahote undi ndababara ko nanjye narahoteye bikabije. Ubu nanga umuntu urenganya undi, nanga umuntu wicisha undi nzara, nanga umuntu ubabaza undi, nanga umuntu yamukira undi kuko ndararenganya inza karengane. Naciye mu buzima bwinshi muri iyi si nzi kubahwa nzi cyubahiro habaye muri gereza. Pizo Santari byacu byumba nyinjira ari kuwa gatandatu. Aho ndanahasoreza iki kigano hava tugisoreze kuri gereza. Yego ubutatu zahakomereza. Ariko gereza ndagusengeye muvandimwe. Nsengeye n'udukurikiye ntuzafungwe. Wayagufungwa n'ibintu. Imana inyemere nafunze mu kashwa komine. Yewe nafunze muri Pizo Santari nafungishijwe amaso ngo icaraho ntunyeganyege byose ndabizi ariko naratesetse nagize muri gereza ariko wa gatandatu. Mbona ntangiye kuba agasore kagimbutse kazi gusokoza bye bitwa garokoke bicyaduka kazi kwambara udupano twambaraga hejuru bitaga imbati twamarinda menshi bugezweho byabindi by'imbati byabaga bifite amarinda menshi tujyambara hejuru hanga udupantaro n'ubukwito bwabaga bukomeye hasi bwaguraga igitano cyangwa desa bwenda hejuru mbese nzi kugenda nzunguza gakufi gutya ndagasoresore kakibone kazi kwibona gashobora no kugura primus none primus agura amafaranga 90 icyo gihe ushaka kwigura inzoga amafaranga 90 ari uko kwiba byose bifatanye no gukora akazi ko mu rugo ariko akazi ko mu rugo nkakora neza mbese ntangiye kuba akantu k'agasoresore nafunzwe nsa n'ufite akenge ho gatoya ntangiye kugimbuka kumaze no gufungurwa funguwe
nakoze akazi ko mu rugo rimwe, nkora no muri restaurant rimwe, nyuma nza kuzateka imitwe yanjyanye ahandi hantu nzavuga mu kindi kiganiro. Okay, ahandi uzavuga mu kindi kiganiro kubera ko turabona amasaha yatujyanye. Aha rero ndashaka kugira ngo noneho turebe uburyo ubwo dusoreze kugira ngo tumenye dusoze aho tuzatangira. Dusoze mvuze ko iroza ikimara kugera mu Rwanda nahise nyambara kubera ibyaha, ariko ibivuga ngo ndashimira Kristo umwami wacu wambashishije kuko yatekereje ko ndo kwizerwa akangabira umurimo we. Gereza tuzakomereza ku buzima bwa gereza. Nzakubwira ukuntu nafunzwe nzira kwiba, ariko muri gereza karibwo niba neza. Ngaho tekereza. Ndacyumva cyane, ahubwo numva gitangaje. Icyo ngicyo rero reka aricyo tuzaganiraho tuzakomereza, sibyo? Hanyuma ngasoza nkubaza ngo abo bantu bose mwagiye mugirana ibyo bibazo, niba ari abakiriho waba warabegereye ukavuga uti ngiye n'umuntu wakijijwe ndabasaba imbabazi, niba ari abo mukiye muri icyo gihe, cyangwa se maze gukizwa bakeya narabasanze. Abo wagiye wiba ni iki bintu nk'ibyo? Bakeya abo byashobokaga, abo nabonye narabasanze kuko nakijijwe. Ndi umukozi wa leta, tuzabiganira ahandi, kubona n'abantu kwanjye bigoye. Yego, nakijijwe ndi umukozi wa leta. Izo nzira ndazi kuhura nabo, ariko hari abo nasabye imbabazi, hari n'abo natumyeho. Yego, n'umuntu natumye aracyariho, mba mu Ruhengeri, mutuma ku bantu ibyuma ngo uzabansabira imbabazi maze gukizwa. Bose sinabagezeho, ariko bo nashoboye nabagezeho. Okay, byiza cyane. Uti bose sinabagezeho, ariko abo nashoboye nabagezeho, ariko byibuze no kuba waragize uwo mutima nabwo. Mu minsi yashize hari umujyi yakora nabwiye mu mujyi byumba hariya, umwaka washize n'umuntu mujyi yakora mu mujyi, ariko yari atarakizwa. Mu mujyi hari umujyi hariya biti Gicumbi, hari ku rusengero runini hariya hepfo y'isoko. Ntabwo ntiwawe nahibye imbabura nampuri, ndabimubwira. Nicyo gihe byaguraga ya naye baraguraga 100, kuri yaguraga 60, ni 160. Uyu munsi uyakubisha urushaka ngo urihire imbabura nampuri. Atereka ibyo bintu nta nibyo nzi. Uri umukozi w'Imana. Uwo muntu nabwira ni umujyi yakora mu mujyi byumba hariya n'ubarari. Ubwo urumva ashobora no kuba atarabimenye, ubwo ko nta nabyuka nagize gute, akavuga ati ibyo bintu byihore n'ubundi. Ibyo ntabyo nzi, ndi umukozi ntiwawe narabihiye. Hari unabwiye ntiwe nahe gipakiye bago mu iduka. Abo nashoboye narabasanze, abo ntashoboye nuko yarabasanze. Okay, byiza cyane. Reka rero ngushimire cyane, ariko nanone mbwira n'abatwumva, niba nawe ari ubuhamya wumva ufite watugezaho, cyangwa se niba hari ijambo ry'Imana wumva ufite watugezaho, bose atubwire tuzamuha umwanya. Rwose nawe ni karibu cyane hano kuri Ziraziritse TV ndetse no ku cyumba cy'ibitekerezo. Reka rero tubashimira mwese mwafashe umwanya mukadukurikira, ukomeza kugubwa neza, ariko nanone nakibagirwa gushimira Ziraziritse nawe utubwiye aho Imana yamukuye, ndetse utubwiye uburyo yanyuze mu bintu byinshi bitandukanye, ariko uyu munsi akaba ari umukozi w'Imana. Nawe reka tumushimire. Ndagushimiye cyane. Ndagushimiye cyane Fani Emmanuel, wakoze nawe mu kigo cy'ibitekerezo. Imana iguhe umugisha, tuzakomeza ubutaha. Okay, komeze rero ugubwe neza, kandi aho uca hose Imana ikomeze ibane nawe. Amen. Datashoboza nami nkomeza, Yesu ndinda